Ikiyede? Wi. Reka barababeshesha. Ngiye ngaruke ku kiyede ejo bundi naguze ukuntu nari mpfuye. Ndi imbere y'Imana isumba byose, ndagatwika kiliziya y'Imana. Naje afite ibiro 20, ubu ngubu tuvugana afite ibiro 7 byonyine. Reka iri ni ihohotera rishingiye ku mirimo kabisa. Ubwo si ugucika, si nko gucika ku kiyede. Ego gasani. Reka rwose ntabwo byakunda. Ndagukubye ahubwo. Ndebera kweli. Ejo bundi nari mpfuye kubera ikiyede. Ngomba kwicara hano ku muhanda simbura n'umugiraneza uza akama 100. Akama 100 nkarya n'akarindazi basi nkarenzaho n'igikombe cy'amazi. Nahebye kuvuga reka ngewe vaji rwose ntago ari gucya nigeze nkura. Ngewe mwene Zirahiga, mwene Sezirahiga, nawe iwacu wapfuye. Reka nicare hano sikewe. Uranyumvira iriya mbwa irabyuka iza kwicara ku muhanda aho kugira ngo ijye gukora, agatangira ngo urabyumvise ngo biravuze. Mba numiwe Imana. Gusaba mane, gusabiriza mane. Mu Rwanda mane. Baravuga ngo dukuramo amaboko mu mufuka ikazuza mu mufuka. Ntihagire umuntu umuha ikintu uri hano. Aha niko bimeze. Ubundi niko bimeze. Cyangwa umwana amukubita mane y'Rwanda. Reka rwose. Ngomba kwicara hano, iyi nzira ndabizi neza. Ishobora kuba imirimo abagira neza. Reka bitewe nuko na papa wanjye yagiraga neza, nanjye niyo mpamvu ngomba kuryama igifunga kigarika hejuru. Ubundi abaturutse hirya, abaturutse hino, abaturutse hino bakaza bakamereza nkarya. Reka rwose. Reka. Reka none. Reka gaki. Ibise bya bintu njya numva wasanga iki kintu atari kigerenade. Ko mbona gitoheranye ukuntu wasanga urekuna abantu ari abagome. Aho kuza kumpa amafaranga batangiye kunjugunyira ibintu baneyemo koko. Reka wasanga we nibura ari n'umuntu kwa kuntu umuntu atera ibuye gutya wenda akaba yarafashe ino mpirope irimo nk'igiceri akagira ngo ajugunye ibuye. Bibaho rwose. Akaki. Ariko ma mbega. Reka nze nkubage, reka naryoshye amashunye. Reka amashunye nabizi n'imbeba zazo zishobora guhita zikarya vuba vuba. Yewe ndakarya we. Nta mubonye mwana. Mbonye rumeze nk'ururindanzi runini. Tumugogere mwana. Tugiye kurya se mwana. Tumugogere twagiye. Karakenda nawe. Reka nze banze ngukate. Yeee. Haleluya we. Haleluya we. Haleluya mana we. Hongo haleluya. Reka nkate. Mana kukurebera koko. Uri mwagiye mugabanya ubusambanyi ubwo ngubwo koko. Mujye mukora. Ngeze ariko mana ibi ni ibiki koko. Aho ndebera nk'izirambesire koko. Mana koko. Iyi seta n'ubundi nari nabivuze. Iyi seta ni iy'inyatsi. Iyi seta ni iy'inyatsi reka nimuke kabisa. Ngewe ntabwo nabishoboye. Ngiye kwicara hariya noneho. Mana. Iyi seta nayimuye. Ngomba kwicara hano. Hano. Inzara. Babakize wa mwana ko iguma mu rugo kuzengereje koko. Inzara imereye nabi wumveho. Nicyo gushira mva ko bavuga ngo mu ndabuze cyo kujyamo, nicyo gushira mu gutwi nta kibuze. Ndimo kumva urusaku rwinshi. Mwumvanire ko kubera urwo rusaku n'inzara nta kintu. Inzara ni twese cyo koza kandebe. Nanjye urugo si urwanjye. Abiza ariko ndabona ufite itoto rwose wagira ngo uro mu gikoma cy'ibigori nuko. Murebere. Akabisusu kagise kugufasha. Sinzi niba ndi bukamire ntabwo nkabashije ariko ndagahondahonda we. Mwana wanjye rero nuko urakoze nukuri. Imana iguhereze umugisha. Nawe. Iyo ntago nayirya narasenga. Ngomba kubanza ngazamura isengesho ubundi rikamanuka n'akabiswi kamanuka rikamanuka. Mana rero rwose umpaye icyo kurya. Aka kabiswi mbonye ngiye kukarya nitonze, wabonye ko ririya rindazi rwose barijyanye nta n'iryo ndiyeho. Erega Mana, ndabizi ko inzira zawe zirenga igihumbi, inzira zawe ziruta umwenge wa supanete. Nuko urakoze Mana rero unyumvise. Sawa. Makuru yawe? Ni makuru mukansuhuza gutya. Makuru se? Mwanyereka irasa. Twebwe tutatubajije yacu. Twebwe tutatubajije yacu. Yacu ni magara arenze, ararenze rwose. Nganyine mu nyine. Umva nyine, ariko basi ntuducika gutya. Mbona wirukanka, banza none umuvandimwe. Ntabwo ureba koko. Ntabwo umureba koko. Ndi kumureba se nasi ndi kumureba se murajya mbareba inshuro zingana. Oya, tugirire impuhwe basi uduha nta kintu mfite rwose. Tubonye ubika. Tubabarire rwose, tubabarire. Nyine ariko nta kintu mfite ariko da. Nta kintu kiri. Za biswi se twabonye wari ufite. Dore twirire. Nyine biswi. Ushaka kuziduha cyangwa kuziduha? Oya, se waza ubikubwira. Duhereze hano. Ngaho mvana inkoni ndabikunda. Zifate zose mwana. Ibiryo byarabuze bakaza biba. Muze munabara abajura, muze mwebwe muze mbabwire. Ya modoka barayibye se? Ya firigo barayitwaye se? Hoya. Ya modoka barayijyanye se? Ntabwo ari ibyo banyibye. Ni ikintu bibye gihenze. Gusa ya modoka ntibayijyanyira. Gira vuba bagiye kwica umuntu. Banyibye biswi. Yewe ngo bakwice. Banyibye biswi ebyiri. Kandi rero kubahemba bishimishije. Mwebwe mbere ukumva tuba aho bari. Mwumve ikintu banyibye kirahambaye. Ushobora kukiburuka ukanapfa. Mwumve ndababwiye ndabahemba bishimishije. Genda aho bari hose turabatumburutsayo. Mu mafaranga. Ndayabaha rwose. Amafaranga ya mbere. Ndaguhangana. Mu mutima ndagakomeza. Ndaguhangana. Uwo ndaguhangana tubaze tuvugane. Ari ndimo kwitoza kubyina amafaranga. Cyokoze kubwibye cyane ndaguha igiceri cy'icumi. Weho inyama yarwo. Reba ituza ryaraje wa mugabo. Wowe ni shikarete y'icumi nawe. Oya ugomba wo gufata itanu kuko uri mutoya. Rero niba ushaka gukora cyane, ukore cyane, nukora cyane ndaguha 20 byihuse. Kandi wumve hariya wari uhagaze wari uri gukorera ngaho. Gusa niwumva irimo mana. Hariya ni ku ndege negeje umubosi ngasa njyana. Ese wumva niwumva irimo. Ariko ndabyibutse pe. Kandi tujye kuzana ibintu biza no kubyina kandi. Kanumva kareka amabwire diri ifatika. Ziriya biswi tuzigomboze. Zikubye amafaranga 500. Wasanga n'imodoka byose. Umva zikubye amafaranga inshuro 5 zayo ndi buguhe. Wumva uko zihambaye. Rero ndakubwira ngo urikumva ntabwo zikubye cyane nukubona 5 birahwana n'ijana. Ubwo ni biswi ebyiri. Nituzigomboza ndabagabanya. Ndabaha imwe na nyina imwe. Oya nako. Oya. Witonze. Garga nkwereke. Igice cy'icuramugaye nta kintu cyakumarira. Mfite mu rugo ibiryo by'imigagi bimaze amezi angahera. Ni nk'amezi nk'atandatu. Wumvishe? Turi ingurube. Umva. Harya ngo ibiryo. Mbonye mwikanga. Bose haya. Mubayi. Nta kibazo. Nta kibazo bose. Yagukoramo ururimi. Bose uramangaye. Uramangaye. Ese twavuga ko ari ibiryo by'imigagi. Biraba birimo umunyu. Biraba birimo umunyu. Icya mbere nuko biswi zawe muzigomboza. Nimba udashyira n'amafaranga uvuga tugende. Washyira n'amafaranga. Ahubwo muvuge ngiye nigendere. Ngaho igende. Tujye kubikora biriya bintu. Ukuntu ukuboko. Yongeraho igishyimbo gifite ipamba ye. Urajya imbere. Urongera igishyimbo gifite ipamba. Wanyura urajya imbere. Umva ndapfa kujyayo. Ndajya imbere tubageraho imbere wowe uratuza nawe ujya imbere. Ujya imbere ntari. Umva ndanakomeye twagize. Bakuvuna. Ni nawe atari. Umenye nari kureba nawe. Umutingito wayo urawumvishe. Tugeza no gute? Ni inkuba idukubise ni iki? Oya, ni umutingito. Umutwe w'umugongo we. Twajyane malariya ije muri aka kanya mani. Ntabwo uzi ukuntu imbago zimeze. Atubeye. Ese bigenze bite twari twicaye hariya ruguru byari byagenze gute? Simbizi mani. Hano ni amayobera matagatifu. Ahantu hashobora kuba haba abazimu cyangwa se mu kimwe. Abazimu bo barimo. Abazimu bo barimo kabisa. Muvuga mutararya ibiryo. Zacu mwariye mwagize mwagiye. Kumina n'icyo tugerageza turi hejuru mani bino byose. Ibi byose mani. Ni ubugabo. Muri kuvuga mutaravuga. Ni ubu bugabo ibi byose mani. Nuko sha mukubite mukubite ariko mukubite abaginga kubita ntureba se ako ndebe mukubite sha kubita kubita kabosi kubita abana mukubite abana mubyoroshye Bose we! Wa bose! Bamwitoze ntabwo nakubahemba ibyo bisa kubita barakuvunnye bose wowe wegeye inyuma eto nimaze mvugane na bosi eto mvuye mu tano tuvugane rwose urukundo bitewe ndabona atari inzara gusa ndabona ari n'umurego mfitiye ndabizi karatuma mwishima sibyo buri kuko cyagiye duhura mwanyatse biswi bafitiye iyindi Aho bigeze nta biswi yawe dukeneye. We n'utu tugabo mwazanye tugiye kubakosora. Ikindi dukwiye kugira ngo ndi n'impumyi ntabwo narebaga. Bawe. Ndi n'impumyi.